meze uri hano wenyine mama yagiye? Mama hari aho yagiye nanjye nabyutse birashoboka ko yamumanyiye nari mu bitotsi ariko namwumvise ambwira ngo hari aho yagiye hari ahantu yabyukiye. Hello? Annette, bite kuri kurira? Ngwino hano. Vai hano wicara hamwe tuganire. Ubaye iki ko mbona urimo kurira? Inzu bite? Annette, bigenze bite? Kurizwa n'iki? Ntabwo nshaka n'umuhungu we niba nshaka kuguma ndi mwiza. Inzu bite? Tera umugabo uvuye hano aramuka. Ntabwo nshaka n'umuhungu we niba nshaka kuguma ndi mwiza. Mama Gadi se yari hano ko ntamubonye. Hanze winjira mu bana mu muhanda. Umubyeyi ararengera rwose n'umuntu mubi aje no kugutukira imuhira none. Ihangane akubwira gukiza ngo niba nshaka kuguma ndi buzima ngo niteka n'umuhungu. Ariko ibi ni ibibazo rwose aka ni agahinda ariko si ubundi njye bimaze no kundenga rero aho bigeze ahangaha. Aho usundi wamuretse ura niwo muhungu wenyine ubaho urinda wajya kugwa mu rugo rwabo wamwihoreye. Uburamutse umwihoreye ntiwazahura n'undi. Ariko turakunda. Murakundana ariko ntibagukunda. Yageze ari kwivanga mu bintu byacu. Murakundana nta mahoro uzahagirira hari ahantu. Murakundana ariko nta ugukunda ni Gadi ntabwo ari abiwabo. None uzabana n'umubyeyi. Mama we umva birarangiye pe. Ndakumva nyine no kuvuga. Nta kundi byagenda rwose nanjye ntabwo nakwihanganira kukubura rwose. Ahubwo ngiye kumureka pe. Ndamuhamagara tuvugane duhure mubwire ko ngiye nawe nshaka ko birangira uramubyara akarishye pe ntawe nabyihanganira. Umva ihangane rwose ntabwo ari twe twigize ko natwe n'ubukene gusa naza kuntukira hano mu rugo ngo ntabwo yakwinjira hano. Arega amaboko atareshya ntaramukanya. Nose n'igihe ujya utereta umuhungu we ntabwo ari umuhungu w'untereta kubera ko atabuze umuhungu wawe kugira ngo aze hano hantu. Ihangane ugeze ndarambiwe pe. Ihangane ntukantera agahinda nawe ariko rero sibyo kuko buri gihe uko ubabaye ngira agahinda kurushaho birambabaza cyane kuko igihe cyose nkubonye ubabaye mbona hari ibintu papa cyangwa mama yakagombye kubakora abona ntari kugira kurushaho sibyo uriya muhungu umwihorere areke kugutesha umutwe uzabona undi. Noneho uracika icyenge ndamubwire birangiye. Genda umubwire ko birangiye ubivemo kandi ntabwo nshaka kuzajya nkubona ubabaye bene aka kageni. Nta mahoro nagira ubusa araza kugutukira mwanyu nta nubwo baragira icyo batanga na kimwe kigaragaza umubano wawe na Gadi. Yamara akaza kugutukira mwanyu mu nzu uzagera mu rugo rwe bigende bite? Urabona batazagukubita ahubwo bakaba banakwica.
kandi hagize ikintu kikubaho reka nkubwire ntabwo nakongera gutekereza gadi nka muramu wanjye ntabwo nabura ababyeyi ngo nawe nari nsigaranye nkubure nakora ibara kugira ngo tubyirinde byose rero mwihorere wivemo ejo utazagira ikibazo nkajya muri gereza ubuzima bwanjye bwose ariko ndamukunda uramukunda ariko reba ibyo atuzanira ukunda umuntu bagutuka ukunda umuntu bazagukubita ukunda umuntu bagucurira bagira gute urwo rukundo ni nyabake urwo rukundo na Yesu warukunze abantu yarabizize kanswe wo muntu ikibazo nyine umutima urambwira ngo nimukunde tukamubwira nimbireke mama ntabwo twashobokana ariko nanjye ntabwo nzi icyo gukora mwihorere ikitabuze mu rutoki n'amakoma mwihorere hari abandi bahungu bazagukunda bro ntabwo ujya ukunda wenda kundana byoroheje jewe bya bintu ntabwo mbyize ntabwo mbyemeye kabisa n'ibintu bidasobanura umuntu araza akagutukira mu mwanya se urumva urwo rukundo uri kujyana he uri kurusanga he urukundo ufite baza bakumira barwirukankaho urumva ari urukundo nyabaki rwikuremo rwose njye ntabwo ndushyigikiye kandi niba unyumva mushiki wanjye ukaba unyumva urabizi ninjye musaza wawe usigaye wenyine mbabarira rwose nkubera ababyeyi bacu batari byihorera bivemo ngaho ntiza telefone maze muhamagare gadi mubwire nyine kirangwa no ku mazi ahubwo uko ihangane ariko mana duhora iki kweri uduhora iki cyose nuko tudafite ababyeyi kuko yabaye dufite ababyeyi ntabwo nakurirwa mpangana n'uriya mubyeyi wintera agahinda nawe kandi yakagombye kuza nyine agahangana nawe none se wintera agahinda rwose kuko ntako ntagira none se ko ntajya mu muhanda ngo ntukane n'uriya mubyeyi akaba numva umutero uwo nta wundi ugomba kubivamo byaba byiza ugiye kumureba kumuhamagara si ngombwa byiza ubimubwire live sibyo umubwire muri kumwe kumubwira kuri telefone amagambo nk'ayo umuntu gukunda bene kariya kageni ntabwo ari byiza ashobora no kuza yiruka agatwara akagonga ajya kumureba umubwira amaso ku maso cyangwa reka nitegure ngeyo ako wihangane ntongere kureba sibyo kandi nujya kumubwira uzihangane ntuzazana amarira menshi sibyo ano maso yawe kuyanywa oya nta kibazo akomana wareba mushiki wanjye koko kamuha umutima wo gutuza kuko hejuru y'ibyago ababyeyi bacu batwabuze ntabwo nifuza kumubona babaye karame hano waramutse gute reka sha nawe urakabya okay none se urashaka byibuze duhore ku mugoroba tubivugane ko buno nagiye mu kazi biragoye ko nahita mboneka okay noneho reka tuze gusohoka ku mugoroba sibyo reka tuze gurira hamwe tuya tunywera ka coffee sawa urakoze cyane mukunzi umwana w'umwana tukora cyane
ahubwo ati amatara biteguye hari mu gitondo twavuye ndimo kujya ku kazi ntabwo nabonye umwanya igihe cyabo byose ntabwo tuzi kuvugana ku mugoroba numvaga ni ukuri byari tubazo zitandukanye ese ahantu kwiyitsa niba ubuzima bwiza buzima rero mbano ndari mu makoto n'umuyobozi ukora ko ntabwo bazi umusaza wawe gutuka kandi umusaza wawe ntari bigera rwose umutika biba neza rwose mbese ntabwo sinzi impamvu umushyira muri butike warakara waragutuka ko nta cyaha tugiye gukora bagiye bizira basimanye nk'abantu bagize nk'isaha ese ko muri butike ngo ntaba yishimye ubu yari yashishimye ukaba nawe urareka ko ari n'abanye nk'umubyeyi wawe nabyo biragoye uriya wabona afite inshingano zo kurera wanyuze mu rugo mbere yo kuza kundeba cyangwa wavuye ku kazi se kundeba mvuye mu kazi utazi ntabwo mvara nta mpamvu y'ubukemura rero iyo nta kanya mba numva ari byiza cyane ntabwo mba numva nagapfusha ubusa rero kujya mu rugo nkaba ndimo gutinza amasaha gushyira cyane ntabwo numvaga byakunda wanyuze umwanya mama wawe birako yadusoje ntabyo yigeze ambwira mbese wanyoye ko mbona imirimo ye kunywa ntari impamvu y'ino baduhereza kandi ndepana ko sobanguka mwe ariko ntabwo uzi bya bindi bya mutipe y'abantu mwe kamwe agahita iri papiye ni icupa rimwe yakoreho amazi gikaba ari ic'umugabo basanga bakubwira ko nyine utari umugabo ari ushaka bamukumbuye ariko aya matara ari kunca amaso areba nabi cyane ubwo tumaze gushima urabona nyine hashize igihe kirekire dukunda ariko icyo gihe cyose nyine hajya hazamo ibintu navuga ni nk'ibijugujugu ariko aho bigeze ndananiwe ndabizi ndagukunda cyane ariko iyo bigeze ababyeyi babizamo mama wawe akifata akaza mu rugo hafi yo kunkubita ko yankanze pe byaje mu rugo arantuka anjugunyira amafaranga amenaho amazi arambwira ngo ntakwibagirwa ngo hazazamo n'ibirenze ibyo ngibyo kandi numvaga ko nangaho bitahagera rero maze gutekereza neza umutima wanjye numva umbwira ikintu ndavuga reka mbikubwire urabizi nyine ntabwo navuga ngo ndakwanze ariko kuri njyewe nifuzaga ko urukundo rwanjye nawe rwahagarara ukabyumva wenda mama waza kukundira undi muntu mwiza kandi yifuza kubera ko birakabije ntabwo nashobora kuguma muri ubu
ibaze nk'iyasanga musaza wanjye ari mu rugo ari hafi akareba ibintu ari kunkorera akaba yagiriho ikindi kintu akora. Ndashima Imana ko nta wari uri hafi yari ari mu nzu, ako yaba ari hafi haba havuyemo n'ibindi bintu utashobora gusobanurira umuntu. Rero kuri njyewe numva byahagarara tukaguma tukaba inshuti bisanzwe, aho kugira ngo bizavemo wenda no kuba umuntu yahasiga ubuzima. Nicyo ngicyo nashakaga kumubwira. buriya si uko ibintu wabitekerejeho neza. Akora isuku y'uburanga. No. Niba ufite urukundo mu rugo nta mpamvu n'imwe yo gutuma batubwira imijugujugu batugendera. Akora isuku ntabwo ntagize. Ntabwo ntagize ariko. No, please. Babarira unyumve. Kuko kuba ngukunda ntabwo ari uko ndikunda. Suko ntabona uko naguye mpamvu amarangamutima yanjye neza kandi wenyine. Iyo ugenda byumva ariko nawe ishyira mu ruhande rwanjye. But none se kwishyira mu ruhande rwawe buriya mama ntabwo ari umuntu uzafatanya nanjye, uzaba umugore wanjye ntabwo uzaba umugore wa mama. Okay, ibi bavuga ngo umugore n'umuryango muteze kuzaba umugore wawe n'umusego. Akora isuku ntashaka mu rugo batankunda. None wagira nzakora iki? Mama ko atagukunda njye nkaba ngukunda. Nyine niyo None mpamvu sister sisaba. niyo mpamvu nanjye naje kukubwira tubihagarike kubera ko bimaze kugera kure kisa. No, please. Ikibazo sheri wawe wareye kwirukana. Birakabije. No, ntabwo ndimo Wowe kumva kwigisha. ko byoroshye kubera ko ntabwo wari uhari. No, ibyo kuvuga ngo okay ndabyumva kuba mwagirana ibibazo mugashwana akaza akaba yakubwira nabi n'ibindi byose birashoboka, ariko noneho ntabwo byatuma ufata icyemezo cyo kunsiga please. Ujya utekereza ukuntu umuntu w'umumama yifata akaza mu rugo akaza kunkubita akaza kunuka akamenya nk'amazi. No, ndabyumva ariko none se akanera amafaranga noneho ugeze mu rugo rwawe ukageza akanamurukisha n'inzu. oya njye ndabyumva ibyo kuvuga ngo yaje aragutuka none se yashaka gukoresha inzu ibyo biramureba. No, ntabwo nakwishyura muri iyi umva risiki. urukundo ni urw'abantu babiri bihuza bakabona, wishaka kuzanamo abandi hirya no hino ngo bitangire bizamu. Ibi biri hagati yanjye nawe, niba unkunda waretse gutekereza ku bandi please. No, ninjye Sorry. Ndakeka ibyo nashakaga kukubwira birangiye. sinzi impamvu utarimo kumva. Nakumvisha rero. No, ntabwo urimo kumva. Nakumvisha ahubwo wowe icyo ndi kubona ntabwo uri kwishyira mu mwanya wanjye. No, okay. Ushyire mu mwanya wanjye nawe None ikibazo njye ntabwo kuva ngo nishire mu mwanya wawe. None se ngaho nawe reba kuba naragukunze ibihe byose, kuba nta wundi muntu ubona amaso yanjye, ukaba ushaka ngo aka kantu gatoya cyangwa se undi muntu, tureke no kuvuga ngo n'akantu gato, undi muntu kuko umuntu ntajya agira mutoya, ariko undi muntu aza twinjire mu buzima. ariko kuvuga undi muntu kumva ko ari kure. Ariko none se ikibazo ntabwo bitureba. Njye nawe dukundanye urugo ruzaba ari urwacu, ntabwo tuzakwigaye
umuntu wundi. Okay, urashobora kumva ko mama ari umuntu wa hafi cyane byatuma atubera umubyeyi. Niba atubera umubyeyi mubi dusebe ibyacu. Ari umubyeyi mwiza twamuha karibu, ariko nataka umubyeyi mwiza tukora iki? Uragira ngo hagati aho njyewe nerekezeye, kuko njye nta mahitamo na make mfite, kuko kurekura ntabyo nshaka. Please ihangane yumve hari ibintu kubwira kubera rwanda. Ntabwo nzi ko mama yawe ugesha umutwe n'ibindi nk'ibyo. Ni umwana w'umuntu ashobora kuba amarangamutima ye washaka, ariko ayanjye niwe washaka, ntanjye nkaho si amarangamutima ngiye kuzana. iyo hamaze kwivanamo ibintu birebire let's take a break please. Sorry, I have to go. Basi reka tuze kugeza mu rugo, sibyo? Niba twagenda No, basi ngaho marakano kanyaho. I'm fine.